twarasenze turasenga turasenga uwo morozi aza gufatwa n'igisebe afashwe n'igisebe igisebe kibura abavuzi baravura baratagangara yafashwe n'ikibyimba mu kirenge ikibyimba kiratungu kirazamuka barakibaga bakibaga kikongera kikazamuka kugeza ubwo gihinguranyije ikirenge ubwo no kuvuga ngo cyaturutse mu bworo bw'ikirenge kirazamuka kirazamuka kigera hejo no kuvuga ngo noneho ubwo buvuzi bwari busigaye kwari guhinguranya kwari ukoza abahinguranya ikirenge ubwo no kuvuga ngo wari umubabaro ukabije noneho rimwe yumvise ko turi gusenga kandi ko tujye tunasengera n'abarwayi tujye tunasengera n'abarwayi arangije aravuga ngo noneho ndashaka yuko byibura naho batasenga ngo nkire ariko ndashaka yuko byibura basenga ngasinzira byibura ijoro rimwe none ku irembo ahantu babihamuriye mbona ahantu babihamuriye ndasenga mbaza imana ndavuga ngo mana none se ngende mbikuremo imana irambwa ngo genda uje kuryama hari hageze mu masaha saa 5 za nijoro turagenda tujya kuryama tumare kujya kuryama ubundi bigeze isaha ya saa 9 zari ziri kubura nk'iminota mikeye za nijoro za mu gitondo njye kumva numva umuntu araje arampamanga arambwira ngo byuka ndakanguka mare gukanguka arambwira ngo nimugende mujye gukora mu bya bintu twaragiye nahise mbyuka mpita mpamagara mu mugenzi wanjye ndavuga nti nimuze imana inyohereje gukura mu bya bintu turagenda turasenga tumare gusenga turasenga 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 nibwo nagiye kubona mbona havumbutsemo utuntu wari kubona tumeze nk'utujangwe dutoya ariko tugufi cyane ariko ari utuntu twinshi bajya bavuga bajya batwita ngo ni impaca muri icyo gihe nkubwira ngo umushiki wanjye yapfuyemo twigeze dusenga noneho dusenge hari nyama hari akanyamaswa batumye cyakora ko narakarebye mu mubiri ndeba mbona ntabwo nzi ubwoko bwako ariko twarasenze Imana irambwe ngo noneho ngiye kukwereka ikimenyetso cy'uko ngutabaye ngiye kukwereka ikimenyetso k'ibintu bitazongera kubaho barayitumye bayitumye noneho twibereye mu masengesho turasenga turasenga sinzi ikintu cyayiciye mu nsinzo yatatse rimwe niba ari ngo yayikubise niba ari kumvise yanira rimwe bwacya mu gitondo dusanga intumbi yayo guhera uwo munsi ntabwo tuzi inyamaswa yishe iyo njangwe ntabwo nta nubwo yari injangwe karakanyamaswa ntazi ubwoko bwako bundi bakoresha niba habaho ubu babare bukabije ugora ni amaraso ava aturutse mu mutwe naraye mva amaraso ubwo ngubwo umugore ntiyegura nanjye ubwanjye noneho mbaye indembe ubwo tubaye indembe ebyiri ziryamye ku gitanda kimwe noneho njyewe kubera ko umutwe wari kuva amaraso cyane byageze mu gitondo umutwe wabaye nkaho uri febre utakibasha kuba watekereza neza kureba neza bidashoboka noneho ku buryo hari ubwo naryamaga wajya kumva ku burinda atatse nkavuga ngo ngiye guhubuka ku buriri cyangwa se ku gitanda shuti bakunze ba VISIONTV turongeye turabasuhuje tubifurije amahoro y'Imana aho muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye biri kuri iyi si turabizi ko mugenda mudukurikirana kandi mukagira byinshi mubona kuri iyi channel mukabonaho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mukabonaho ubuhamya ibitangaza Yesu yagiye akorera abantu be ibyo byose nibyo duharanira natwe gukomeza kubashakira hirya no hino ubu turi muri Nyamasheke n'ubundi nge murimo muvugana na we ni inkuru zatoje ubwo rero reka namwe ni amarage Nelson yego uzayisenga Zakari muri yibutsa abantu ho musengera na hantu turi dutuye hano mu kagari ka Kanazi n'umurenge wa Ruharambuga mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba turi abakristo bakijijwe neza dusengera ku mudugudu w'Ibumazi muri ADPR muri paruwasi ya Bushenge tukaba dufite abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe dushimira Imana ikomeje kubana natwe nanjye nitwa Uzayisenga Jacqueline ndi umubyeyi mfite abana batatu
ndashimira Uwiteka ko yangiriye neza. Mumeze mute? Tumeze neza. Yesu muramwumva? Neza. Turamwubaha. Ni byiza cyane. Uyu munsi rero tujye kongera kuvuga kuri Kristo n'imikorere ye. Ni amahirwe kuba Yesu yaraje mu buzima bwanyu, ni umugisha udasanzwe. Turabyumva neza. Murabyumva neza, arabatetesha, akabitaho. Cyane rwose, icyo dushaka cyose ni nko gusarura mu rugo iwacu. Uraza kutubwira ukuntu Yesu ngo yakukijije imbago. Ni byinshi. Ni byinshi cyane. Uyu munsi nabonye ugenda neza, wambwiraga ko wari waravunitse. Mu mezi make, Imana yarabikoze. Ariko Imana igenda nkimara kumenya ukuboko kw'Imana, nkimara kubona ineza yose Imana igenda ikora, ndavuga nti noneho ndashaka kuzamenyana n'Imana neza uburyo noneho ariho basi. Uburyo rero akenshi y'abantu babuze inzira yindi, amaso yabo agahumuka kareba ku Mana, uburyo ibintu byose biremera. Kubera ko nagiye mbona ukuboko kw'Imana kenshi, wenda mpere nk'igihe ndi mu gihe cyo kuba umusore, nenda gushinga urugo, ndi ubuzima bwanjye bwarananiye cyane. Ubuzima bwarananiye cyane, uburyo gushakisha icyo nashakiragaho cyose byarangaga. Kugeza ubwo nabaye nk'iciro ry'imigani, uburyo abantu babaye nk'aho bamvaho, akumva nta n'umuntu twajya inama, kubera ko burya inama y'umukene ntabwo yumvikana. N'ubwenge bw'umukene ugira ngo bwaracitse. Ariko Imana inyikundira ikintu kimwe. Imana yageze imbwira ijambo, irambwa ngo nzaguha ijambo. Amen. Nzaguha ijambo, nguha ijambo mu muryango, nguha ijambo mu itorero, nguha n'ijambo mu bantu. Kandi nzakwicaza n'abakomeye. Ngera nge nshimira Imana. Buri Imana nge nyishimira yuko nta kintu itakoze kugira ngo mbone ukuboko kwayo. Ni ukuvuga ngo nkimara kwerekera muri iyi nzira, Satani nawe ntabwo yabuze kurwana. Uwarwaje uworoye amatungo akayapfusha ni njyewe, uwo ukora bikanga ni njyewe. Kugeza ubwo Imana yaje kwerekana ukuboko kwayo. Mu gihe kimwe ndibuka muri mu 2007 twari dufite groupe y'abanyamasengesho, nabanagamo n'urubyiruko nari nyoboye y'urubyiruko. Ariko muri iyo groupe hari ikintu cyanteye kwishinga. Hari igihe twageze turwaza mushiki wacu biturutse ku migambi y'abakonikoni cyangwa se ku barozi, noneho mbona imbaraga zo kumusengera. Ndamusengera namusengera, noneho uko dusenga abadayimoni bakavugira muri we, bakavuga yuko ari njye bazabanza kwica. Kubera ko babonaga mbatesha umutwe pe. Kuko ndibuka hari umunsi umwe twegeze dusenga turasenga, njye kubona mbona umuntu wabyoherezaga. Buriya rero abarozi nabo babuze amahoro. Buriya muri Kristo Yesu niho haboneka amahoro gusa. Kubera ko bazi neza yuko babona amahoro ari uko batanze ibitambo. Hari igihe rero batamba ibitambo bagatanga abantu, hakaba n'igihe batamba ibitambo bagatanga amatungo. Ariko noneho muri ibyo bari bariyemeje, hari ikintu nabonye mu mudugudu wanjye. Nkibonye mu mudugudu wanjye numva ndashishwe, numva byantera kwegera Imana no gusenga cyane nk'umuntu uri gushaka uburinzi bwihuse. Babanje kwica mushiki wanjye, ubwo ku munota wa nyuma turimo dusenga, ubwo noneho baba dayimoni batangira kuvuga, ariko bakavuga mu ijwi rya wa murozi no mu mazina ye, bakavuga ati nge ndi runaka, nge ndi runaka, bakavuga gutyo na gutyo. Ubundi byarangiza, ubundi birangije ku munota wa nyuma agiye kuvuga, aravuga ngo umubiri we twarawuhawe, twarawubonye, ntacyo mwakora. Icyakora ubugingo bwe twabuze ahantu bwagiye. Ubwo rero twabaye nk'abazeyo. Ara ubundi iyo abadayimoni barimo bavugira mu muntu, ubundi niwe wenyine usohora, niwe usohora ijwi akavuga, yavuga noneho ibyo ari kuvuga burya ariko yavuga wumva nyine atavuga no mu ijwi nk'iryo. Nkuko ushobora kunyumva mu ijwi ryanjye, ariko noneho haba hari ibindi mo bimvugiramo bikavuga nk'uwabyohereje. Noneho rero tumaze kubibona ibyo, tubona bukeye tujye kumva twumva apfuye muramukazi we.
bukeye tujye kumva twumva hapfuye ubwo no kuvuga ngo ni ikintu cyagendaga kinyuzamo umwaka kikanyuzamo umwaka noneho bigeze aho ngaho nza kuteranya urubyiruko nakunze kubana cyangwa se nakunze gusengana cyane n'urubyiruko nabwo ni noneho ni mureke dusenga Imana ikintu dushaka ni kimwe nabwo ntinge mfite icyifuzo cyo kuzafata umurozi umva ni urugamba rukomeye umva reka mbabwire ntihazagira umuntu burya n'uzajya wumva ngo abajura babaho ntuzifuze mu maboko yawe gufata umujura wenda wavuze induru akiruka ariko gufatisha umujura amaboko yawe ni ikibazo gikomeye ninginze Imana rero ndavuga nti Imana nzi neza yuko ushobora byose nzi neza yuko wumva byose sinshaka ko nabona uyu muroza apfa kubera ko ntabwo yabagiye atabonye ibyiza wagambiriye yuko uzagira yabanagiye atabonye ukuboko kwawe kubw'iyo mpamvu icyifuzo ngiye gushyira imbere y'Imana n'icyo kuri amuroza agomba gukizwa n'umurozi wari warasigiye ibintu ubwo no kuvuga ngo ibyo yicishaga abantu nibyo yari yararazwe n'ababyeyi nibyo yari yararazwe n'ababyeyi be ntandi mahitamo yari afite no kuvuga ngo iyo bazaga baragwaga nitwebwe runaka ukumva nise nitwebwe runaka na runaka nawe kazamo noneho ndangije ndavuga nti umugambi mfite n'ukuri ya muntu biriya bintu bazabijugunya imana izabitesha agaciro ikabijugunya ntagi undi muntu yongera kwica imana rero yarabidufashijemo icyakora ni kifuzo twasengeje kirekire kuko twagisengeye imyaka ibiri nagisengeye imyaka ibiri ndavuga ngo mana ikizanyemeza neza yuko uwo muntu yafashwe yuko uwo muntu wamuzanye nuko nzamubona kuri kino kirago cy'amasengesho umva ni ikintu gikomeye ukitondere umuntu wahawe ibintu n'ababyeyi be yarazwe iby'abapfumu n'iki ubundi waranyuze ukavuga ngo ndamushaka kugira ngo cy'amasengesho rwari urugamba rukomeye twaragisengera ariko Imana yaragikoze twarasenze turasenga uwo murozi aza gufatwa n'igisebe afashwe n'igisebe igisebe kibura abavuzi baravura baratagangara yafashwe n'ikibyimba mu kirenge ikibyimba kiratungu kirazamuka barakibaga kikongera kikazamuka kugeza ubwo gihinguranyije ikirenge ubwo ni ukuvuga ngo cyaturutse mu bworo bw'ikirenge kirazamuka kigera hejuru ni ukuvuga ngo noneho ubwo buvuzi bwari busigaye kwari uguhinguranya kwari ukoza bahinguranya ikirenge ubwo ni ukuvuga ngo wari umubabaro ukabije noneho rimwe yumvise ko turi gusenga kandi ko tujye tunasengera n'abarwayi arangije aravuga ngo noneho ndashaka yuko byibura naho batasenga ngo nkire ariko ndashaka yuko byibura basenga ngasinzira byibura ijoro rimwe noneho Imana ihita impishurira neza yuko agiye kuza ndangije ndababwira nti mwari muzi yuko wa muntu agiye kuza bumva nyine ni ikibazo kubera ko nyine byabaye ikibazo kubera ko yaraje amare kuza abo twari turi gusengana bose bansiganye na sheri wanjye ubwo nitwe twasigaye twenyine nk'abantu basigaye kuri urwo rugamba noneho turangije ndavuga nti mu izina rya Yesu Kristo wambwe nagusabye ikingiki nk'ikimenyetso cy'ikintu ugomba kuzakorera none mana uragikoze kubw'iyi mpamvu hatabayeho undi muti hatabayeho undi muganga iki gisebe gikize usibye no kuvuga ko ashaka gukira imisonga ndashaka yuko iki gisebe ukivanaho iri jambo kubera ko niwe warivuze kuri ngewe yarazwi muri bose ko ari umurozi nyomvira karitsiye yose abantu bose bari bamunsi noneho birangije imana ikora icyo gitangaza cya gisebe n'ukuri ntabwo cyamaze ukwezi ni ukuvuga ngo ntabwo ngiye gusubira kwa muganga igisebe twaragisengeye kirakira kimare gukira ubundi asigaye bya bintu rero yaratunze imana ibigabaho igitero ni ukuvuga ngo mbere yuko ajya kubatizwa rero ni ukuvuga ngo imana yahise yohereza abandi bantu ajya kubatizwa uwo muntu noneho yohereza abandi bantu baza kumusengera baze kuhasengera kuko yaravuze ati uyu mujyi w'ahantu bakiri nkiriye mu masengesho ndabona noneho n'ibindi nzajya mpura nabyo najya reka nzajye njya ahantu basenga kubera ko niho noneho mbona hari amahoro noneho agire ngo amahoro ari handi abantu basenga noneho Imana ihita yohereza abantu burya njye mera nkawe nashyizemo urufunguzo noneho Imana ihita itangira kohereza abantu bajyayo rero ubwo ni ukuvuga ngo bapfuye gutangira gusenga uwikoreye ikibindi bateretse aho uwikoreye igitwe
ubwo no kuvuga ngo yagiye gushiduka ari byo akenyereyeho byose yagiye gushiduka asanga byose babishyize ahagaragara noneho barangije barabitwika ibyo batwika barabitwika ibyo bagira gute ibyo mbega barangije baraheya byose baterera muri wese arangije avuga ati noneho ndapfuye ibi bintu nabirazwe n'ababyeyi kandi kugeza ubu nta yandi mahitamo y'ubuzima afite barangije baramubwira ati noneho upfuka mu gusengera tugushinganishe abadayimoni ntabwo bazongera kugaruka ikintu cyari kigukoranije ni imbaraga z'umwijima ni imbaraga z'abadayimoni ariko abadayimoni batakibaho ubutware bwabo turabuboshye baramusengeye rero ubu ngubu n'umugenzi n'umwe muri bene data kubera ko kuhera muri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi nta wundi muntu yongeye kwica ubu ngubu yarakijijwe nta kibazo ubwo ni ukuvuga ngo asengera muri libre methodiste bo icyo ngicyo rero ndavuga ngo iki ni ikintu cy'ukuboko kw'imana nabonye kwiza kandi gukomeye nkavuga ngo burya ikintu cyose ku mana kirashoboka nta muntu wavuga ngo mfite umwanzi ngo yaranzengereje no senga imana kandi ntuzifuze ko umwanzi wawe apfa kubera ko nawe uzaba ubaye umwicanyi ahubwo senga imana kugira ngo umwanzi wawe ahinduke niyanga guhinduka azabona iby'ukuboko kw'imana ariko ariho ni ukuvuga ngo ashobora kudahinduka ngo akizwe ariko noneho yabona iby'imana igukorera adashobora kugira icyo abikoraho nawe agaca bugufi nasaho rero nahanganye n'ikibazo cy'abarozi gusa kubera ko hari ikintu cyabaye imana ikomeza kungirira neza twakomeje urugamba rwo gusenga twabibayemo ndabikomeza imana icyo nari narayisabye n'umugore w'umunyamasengesho umva ngiye uburyo tukajyana nkagiye ibumoso tukajyana tukinjiranamo neza ubu sheri wanjye ishyamba ararizi kubera ko amasengesho buriya kubyuka tukavuga ngo tugende tujye gusenga ntabwo ari ikibazo habe tugiye ku masaha yo kujya kuryama habe mu masaha ya bukeye ubwo ngubwo ntabwo kiba ari ikibazo mbega muri make ni urwo noneho reka rero nzakimukire ahangaha dutuye nkimara kuyimukira satani yazukije umugara ishyari rirahaguruka icya mbere kiriya kibanza imana yari ikimpaye ariko noneho cyari gifite abandi bantu bagishakaga icyo ni kimwe icya kabiri nta muntu watekerezaga imbaraga zanjye ko zashobora kubona ikibanza kingana kuriye cyane ko nari nsohotse mu bukwe kubera ko kiriya kibanza imana yari ikimpaye nka kado yari impaye abarozi rero barahagurutse buriya babaho niba kubwira ngo umurozi abaho ntuzumve ko ari ibintu byo ku ntabwo ari ukuryoshya ubuhamya abarozi barahari barakora satani afite abakozi nk'uko dusenga imana tugashyiramo imbaraga abarozi nabo bashyiramo imbaraga burya hari umunsi umwe umuturanyi wanjye nagiye kubona mbona kwicara byanze guhaguruka bikaba ikibazo kuryama bikaba ikibazo yacikaga mw'umugongo noneho yarangiza akumva ibintu bigenda bihekenya bimurya kuva mu mavi kugera mu matako ubwo ni ukuvuga ngo mu mavi bitaba biri kumurya akaba ari kuribwa mu matako ibirozi bita ibihato n'uburozi buryana ni ibintu abadayimoni bakora ni ibintu abarozi bakora bakoresheje uburyo bwo gucuragura n'ibindi bohereza bashumura noneho uwo nguwo rero ntamubonye ndavuga nti iyi ngiyi si indwara ntibiguhangayikishe iyi ngiyi ntabwo ari indwara iyi ni indwara cy'isi ko iyi ni imyuka mibi kandi iyo satani yisohoye umuntu ni muzima birangije umugabo ndamusengera birangije mare kumusengera ubuzima bwe bugaruka muri gahunda noneho ubu mare kugaruka muri gahunda noneho bahita bapanga gahunda noneho yuko ari njye bagira noneho bafate gahunda kubera ko ibintu byose imana ijya ibitero byose barabirasa bakagira ngo imana nayo ikabaseka buri imana irabaseka umwami imana azabaseka ubwo umwami imana azadutabara burya azaseka inkozi z'ibibi noneho njye kubona mbona noneho bya bintu bashumuye noneho ni njyewe babiteze bamara kubintega yewe nanjye byarankubise burya rero imana nivuga ngo uzaca mu muriro burya uzaba wagezemo
izagukuramo amaboko y'Imana azagukura mu muriro ariko wahagazemo nivuga ngo izagukura mu mazi atemba izagukuramo ariko wageze gute amazi wayagezemo none bya bintu nange biranyadukireye biratangiye birandya bimbuza amahoro birandya bimbuza amahoro noneho ndibuka umunsi umwe twagiye kuryama ari nka saa 3 za nijoro tujye kuryama njye kumva numva ijwi rimbwira ngo ni ndake kuryama tugende gusenga nahise ndeba sheri wanjye tureba n'uriya muturanyi wacu tumare kumureba ndababwira nti numvise ijwi rimbwira ngo tugende tujye gusenga turamanuka tuva mu nzu turamanuka tujya hepfo mu ishyamba turatangira turasenga noneho igihe turimo dusenga turasenga turasenga njye kumva numva ijwi rimbwira ngo dore noneho ndashaka kukwereka aho ibintu baguteza ahantu biri amaso yanjye arahumuka neza amari guhumuka mbona ahantu ku irembo ahantu babihamuriye mbona ahantu babihamuriye ndasenga mbaza Imana ndavuga ngo mana none se ngende mbikuremo Imana irambwira ngo genda ujye kuryama hari hageze mu masaha ya saa 5 za nijoro turagenda tujya kuryama tumare kujya kuryama ubundi bigeze isaha ya saa 9 zari ziri kubura nk'iminota mikeye za nijoro za mu gitondo njye kumva numva umuntu araje arankomanga arambwira ngo byuka ndakanguka mare gukanguka arambwira ngo nimugende mujye gukora mu bya bintu twaragiye nahise mbyuka mpita mpamagara mu mugenzi wanjye nabwira nti nimuze Imana inyohereje gukura mu bya bintu turagenda turasenga tumare gusenga turasenga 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 nibwo nagiye kubona mbona havumbutsemo utuntu wari kubona tumeze nk'utujangwe dutoya ariko tugufi cyane ariko ari utuntu twinshi bajya bavuga bajya batwita ngo ni impaca noneho nabonye tuvumbuka mu butaka ariko mu buryo bw'ihishurirwa ntabwo ariko ushobora kurebesha amaso y'umubiri ngo turebe ngo tubone noneho njye kubona mbona marayika araje ampereje inkoni amara kumpereza inkoni arambwira ngo nindushorera ndadushorera ndadushorera sinari nzi n'uwandozo wari we ndadushorera ndangije mbona ntwinjije mu nzu yaho batwohereje maze kudushorera maze kutwinjizamo ndavuga nti amatungo yanyu ngayo nimufata amatungo yanyu nditahira ibyo byarabaye rero bibayeho uhereye uwo munsi ubwo ni ukuvuga ngo aho narinde niho umurozi yahise ajya kubera ko ni ukuvuga ngo byahise ko ibyo nari ndwaye njye bwakeye ndi muzima ahubwo we bucya yarwaye yabimaranye nk'igihe kitari hasi y'amezi 3 cyangwa 4 kubera ko hari mu gihe cy'itera ry'ibishyimbo ntabwo yigeze atera ibishyimbo ubwo ni ukuvuga ngo umugabo we yarifashaga we ameze nk'aho aryamye ubwo rero iyo byamugendekeye gutyo we ashobora gutanga ikindi gitambo cy'amaraso ariko twebwe ibyacu ntabwo abadayimoni bapfa gukoramo kubera ko Yesu arahari icyo ngicyo rero ntabwo yapfuye ariho ni muzima ariko buriya afite icyo atinye noneho rero ntabwo byarikiye ko mwari muje gusenga se mwarabitaburuye cyangwa ni ukuvuga ngo ubundi mwarasenze gusa ubu twarasenze gusa saburya ibintu bakora ni imyuka mibi ntabwo ni ibintu udashobora kuba warebesha amaso ariko imbaraga z'umubiri ntizishobora kubireba ariko iyo uhumuye n'amaso Imana yihumuye amaso yawe akareba wowe ubyitegereza neza noneho nk'ibintu bihagaze ariko n'ibiba bigaragara bo hari ibiba bigaragara kubera ko hari henshi twagiye dusengera Imana nk'ubu ngubu ngewe Imana yagiye impishurira ibintu byinshi cyangwa se nagiye mbona ibintu byinshi kubera ko buriya nta muntu wambaza ngo inzinga abakobwa babazinga ni ibiki ntibambaza ngo ibiki ubwo ni ukuvuga ngo ni amakuru nzi nyirizina kubera ko hari ibintu byinshi twageraga hari ahantu henshi twajya gusenga Imana ikatubwira ati nimurebe hariya murasanga mw'uburozi twajya kubusanga tugasangamo ibintu bitabitsemo biri mu mashashi bifungiyemo gutyo Imana ikabitwereka tukabikuramo tukamara kubikuramo ubundi inzingo bakunda kuzinga abakobwa ni nk'izi mana yanjye urebye rero n'uruvange ni ibintu wajya n'abashimiste cyane kubera ko bakora ibintu buriya abadayimoni ni babi ntabwo nzi ukuntu babigenza
kubera ko hari ahantu twageraga ugasanga bo hari utuntu ugasanga nko mu gashashi kamwe ugasanga harimo utuntu twinshi n'utuntu twinshi tuba turimo hari ugusanga ugasanga harimo nk'uduhu tw'inyamaswa udutitwi tw'amabango y'ibiti gatwitse gashiririye ukuntu ugasanga harimo hari naho twegeze tubona wagira ngo nagahanga k'imbeba ariko noneho ako gahanga abarozi barakora bagafata gahanga urabona ijisho riba rirahangaha n'irindi ryahangaha ubundi bakagafata bakanyuzamo akantu k'umugozi cyangwa se k'ikiziriko ubundi bageze imbere bagapfundika amapfundo ameze nk'aho abazi gapfundikiye mwaho ngaho buri usibye imbaraga z'Imana zabikora none ugasanga harimo imyenda burya yaba imyenda y'imbere yaba utuntu tw'ibitenge yaba utuntu tw'inkweto ugasanga hari naho twegeze dusanga umukobwa wacuruzaga noneho dusangamo n'igiceri cy'amafaranga y'icumi igiceri cy'icumi cy'amafaranga ngo ni inzara hari igihe ubisangamo ni ukuvuga ngo ni utuntu batoragura ariko noneho imitongero baduhereza n'uburyo babizana nibyo bintu biba birimo ubuhanga nibyo bibihesha imbaraga kubera ko buriya niba haba ikintu natinye mu isi niba haba inyamaswa natinye mu isi natinye imbeba n'injangwe natinye ikintu cyitwa imbeba n'injangwe ni ibintu abadayimoni bakoresha ni ibintu biba abarozi bakunda gukoresha buriya n'usanga ahantu umurozi ushobora kwibaza ukavuga ngo ese ni gute nasanga munsi yige nasanga hatabitsemo igipfunyika n'injangwe zibizana cyangwa imbeba gute se barabituma hari ukuntu bafata abarozi bakonekita imbeba noneho barangiza bakayihereza ibintu kwakunda imbeba isahura ibintu mu nzu yarangiza ikakora ikintu kwa runaka cy'uburozi yarangiza ikagitwara kwa runaka bagishoreye ku myuka mibi birashoboka imbeba n'injangwe abarozi barazituma cyane rwose zikaza zikabitwara burya inyamaswa nizo bakoresha kubera ko kugeza buriya abarozi ntabwo bakunda akenshi bari abakoresha uburozi bwo mu rwego rwo hejuru ntabwo bajya bakoresha ntabwo bagenda bo ntabwo bagenda bakoresha utunyamaswa kubera ko hari igihe twigeze dusenga muri icyo gihe nkubwira ngo mushiki wanjye yapfuyemo twigeze dusenga noneho dusenge hari akanyamaswa batumye cyakora ko narakarebye mu mubiri ndeba mbona ntabwo nzi ubwoko bwako ariko twarasenze Imana irambwe ngo noneho ngiye kukwereka ikimenyetso cy'uko ngutabaye ngiye kukwereka ikimenyetso k'ibintu bitazongera kubaho bayitumye noneho twibereye mu masengesho turasenga sinzi ikintu cyayiciye munsi y'inzu yatatse rimwe niba ari ngo yayikubise niba ari kumvise yanira rimwe bwacya mu gitondo dusanga intumbi yayo guhera uwo munsi ntabwo tuzi inyamaswa yishe iyo njangwe nta nubwo yari injangwe kari akanyamaswa ntazi ubwoko bwako ubundi bakoresha inyamaswa ntabwo bajya bakoresha intuze ntabwo bo ubwabo bigendera ntabwo bo ubwabo bigendera hari nk'abantu bagera abanyamasengesho bakaza bagasanga byagiye mu matafari byagiye mu isima nabyo bihagera bite bo n'uburyo ubwo ni muri ubwo buryo bakoresha ubundi baba hari igihe iyo nkuko yusanze abira ahantu biri munsi ya sima hari igihe baba barabyubakiyeho ni ukuvuga ngo injangwe ikibanza kiri kuri tageti kubera ko kugeza ubu injangwe iyo ubugome bwayo iyo ije irasesa igacukura icyo bayihaye ikagihambamo yamara kugihambamo igatwikira ubundi ikigendera ubundi abantu imbeba iyo mu mapembe y'inzu aha ni ukuvuga ngo everywhere aho ariho hose imbeba ishobora kuba yagira gute yahagira itwaye ikintu abarozi bayihaye gutunga injangwe ntabwo nasapoza ngo mvuge ngo ni bibi kuko impamvu nakubwira ngo gutunga injangwe ntabwo ari ikintu kibi hari abantu baziberaho ku bw'umurimbo mu rwego rwo kwataka imbeba muri ubwo buryo ariko none ubundi ni ukuvuga ngo bajya bavuga ngo rupfu n'intwari itajya iheba intwaro ikoresha buri umurozi ntabwo wamubwira ngo ubwo yakoresha n'injangwe y'iwawe ikagenda ikamusohoreza ubutumwa kubera ko ni ukuvuga ngo kuyihamagara ubundi ni ukuvuga ngo abadayimoni imikorere yabo iyo umurozi kubera ko akonekitana n'imbaraga z'umwijima iyo atekereje ikintu gusa
ni ukuvuga ngo ashobora gukora akantu gato agahita ahamagara yabimbwa yaba icyo ari cyo cyose ashaka gukoresha aragihamagara muri ubwo buryo bw'imyuka bibi kandi bikemera akagituma ahantu ashaka. Ndetse tuvuge ko no mu Rwanda bahari bafite ubwo buhanga. Ahubwo icyo ngicyo ndakubwira ngo ubundi Satani yuzuye isi. Satani yuzuye isi, none se ugira ngo urwo rugamba rw'abarezi nahanganaga narwo ugira ngo hari ahandi byakorerwaga si mu Rwanda. Ni mu Rwanda biroroshye kubera ko umuntu arakoreba bo cyane ko nka buriya uwo nguwo urwo rugamba ruvuyeho rw'ibyo bintu bari bakoze ntabwo byarekeye aho kubera ko haje mundi we noneho we navuga ngo yashumuye ibikomeye nubundi nabyo byamfashe nka bya bindi bimara kufata nka bya bindi ariko noneho Imana imbwira yuko noneho bashaka kunkunja noneho bakanshyira mu kagare imbere y'inzu aribwo wabonaga hari imbago nari mfite amakuru menshi uburyo noneho byo byari byateguwe n'ubu ngubu bo bateguye uburyo njyewe nabonaga ngo barampinahinnye uburyo ndashobora guhaguruka noneho mba mu kagare bo ukwino nzu ikoze noneho nkajya nicara ndi kureba mu muhanda gusa mbega muri make nzajye ndebe imodoka zigenda ndebe ibintu bitambuka ariko ndashobora guhaguruka barabikoze rero barabirasaba ingeraho bo bimaze kungeraho ubwa mbere nabanje gufatwa noneho na bwa buribwe bufata mu mavi bugafata mu matako umugongo ntushobore gukora neza ibintu byose bigenda gutyo ariko none dukomeza gusenga Imana umunsi umwe nibwo nazamutse gato nzamuka umuhanda barankanga bankanze mu byukuri natambutse ahantu gatoya ndanyerera nyereye munsi y'umukingo akaguru gahita kavaho ni ukuvuga ngo ivi ritana nitako nasubwo ibyo nabarozi bo dekare nkareka imbaraga zabyo zabonetsemo nizihe ndaza kukubwira ubugome bwa buriya no kuvuga ngo Satani arakora imbaraga z'abarozi zirakora buryo ushobora kubona umuntu yishe mugenzi we warangiza ukavuga ngo none se ngo byagenze gute buryo no kuvuga ngo hari imbaraga za mwatatse ariko zishobora gukururwa cyangwa se zigahamagarwa n'abantu mu buryo butazwi mu buryo bw'imyuka mibi noneho nkimara kuvunika nasanze nyine ari ibintu bisanzwe numva mvunitse nkuko abandi bose bavunika njya mu bitaro nkuko abandi bose bagenda mu bitaro buba bashyiraho sima akaguru baragateranya bamare kugateranya ndataha ariko nubundi ubwo ni ukuvuga ngo uhereye icyo gihe kuryama ubwo nibwo bwari uburyo bwonyine bushoboka kuko kwicara byo ntabwo byashobokaga nakumva rero ndaribwa kubera ko aribwo bwa mbere nari mvunitse imvune ikomeye nkagira ngo ni bya bindi by'uko umuntu wese uvunitse agomba kugera gute agomba kuribwa n'umubiri kumbe burya harimo bya bindi by'ikibazo kitanyoroheye nibwo rero nakomeje uwo mpamagaye namubwira nti mfasha amasengesho nibwo Imana yaje kumbwira ikintu giteye ubwoba kandi gikomeye irambwa ngo noneho senga amasengesho y'iminsi ibiri ubundi asigaye ngiye izo mbago nzirambike hasi mu by'ukuri ubivuze usanga gitandukanye gihabanye cyane kwa muganga bakubwiye kubera ko njyewe Imana imbwira ngo ni nsenga amasengesho y'iminsi ibiri ubundi mbago nzirambike hasi muganga we yarampaye igihe cy'amezi atandatu yo kuvuga ngo uzafashe imbago hasi ari uko amezi atandatu ashize kugira ngo ukuguru kwawe kutazagera gute kutazava mu mwanya wako igufa rikagorama kubera ko bizaba bitarakomera noneho arambwira ati nyuma y'ibyumweru bitatu niho uzagaruka tugakora teste tukareboka ahantu igufa ryawe riri yuko ibintu birimo neza nanjye koko ndabyumva ndanabyubahiriza ariko mu ijoro rimwe niho natewe n'ijambo ryitwa umubabaro udasanzwe uburibwe bukaze uburyo naraye mpagaze mu nzu naraye mpagaze mu nzu kuryama gusinzira biranga buracya mu gitondo niri guko nguko nijoro muri iryo joro ry'umunsi wa kabiri narasenze ndavuga ngo mama noneho urandetse umubiri ko ungerageza gupfa ko bitari hafi yanjye noneho no gukira bikaba bitari hafi yanjye
noneho nk'Imana abaganga bangira inama inama z'abaganga narazubahirije ndetse n'umuntu nsuye wese arambwa ngo itondere inama za muganga kubera ko nibyo bizaguhesha ubuzima none ni wowe mana untegekeye iki nabaye nk'uryama gato nk'uwihengeka mu gihe cy'iminota itarenze nk'icumi nafashe udutotsi noneho twa dutotsi tuje nagiye kumva numva ijwi rirambwe ngo noneho iyo sima yivaneho umva nkubwiza ukuri bagenzi inshuti z'umusaraba kumva ngo vanaho sima imaze ibyumweru bibiri muganga yaraguhaye ibyumweru bitatu kuzajya kureba gukora teste ukumva ijwi rikubwira ngo rikujeho warangira ukarikurikira uwakubona wese yanakwicira mu nzira yavuga ngo uzafe uzaba wizise ariko Imana yacu iriho Imana yacu iriho burya iyaremye umuntu ingingo zose ubwenge abaganga bose bafite ni Imana ibubaha kandi nibikora amasengesho Imana yambwiye ari kwa gatandatu hari hasigaye iminsi bo kugera kwa kabiri niho hari bube ibyumweru bibiri bishize ari kwa gatandatu amasengesho twatangiye ari kwa kabiri juste ibyumweru bibiri ariho bibaye nkaho bishize mvunitse twafashe amasengesho yo kwiyiriza nge na sheri wanjye turasenga ku wa mbere na parido kwa kabiri turasenga kwa gatatu nimugoroba ndavuga nti Imana noneho rero wowe ukora akazi kawe kubera ko njyewe akanjye nakarangije Imana rero yankoreye ibintu biteye ubwoba nagiye kubona mbona haje mbona kwamaze kuyasenga Imana imbwiye ngo yasima igiye kuyikuraho ubwo nibwo nahamagaraga umukecuru umwe ndamubwira nti ko mfite ikibazo kimeze gutya na gutya mwafashe iki arambwira ati icyo ntabwo ari ikibazo kubera ko imvune usibye n'imvune y'igufa ryavuyemo niyavunitse igufa naryo turabikora umukecuru akora icyo rusanzwe uwo mukecuru ni umuturage kawaida ni umuturage usanzwe nyine icyo yagufashaga cyari bo cyari ku nkanda bo noneho wari ubiyobowe n'Imana cyane ubwo ni ukuvuga ngo njyewe nahise ko numva ijwi rimbwira ngo kuraho yasima noneho ndavuga ngo noneho reka nshake wenda umuntu ushobora kujya gute ushobora kuba yankanda kuko n'ubundi nubwo numvaga ijwi ry'Imana ariko umubiri we waruguwe nabi n'ubundi noneho rero umukecuru ubwo ngubwo mare kumuhamagara bomfata moto ndagi baranjyanye bamare kunjyana ngezeyo yasima bayikuraho mare kuyikuraho noneho baratangira barakanda bo nagiye kwa gatatu kwa kane nirirwaho kwa gatanu nirwaho kwa gatandatu ku cyumweru sheri wanjye namubwira nti naze kunsura ariko ukuntu meze kubera ko ntabwo hari hafi yo mu rugo aje kunsura bo haza kuza abanyamasengesho n'ubundi haza abanyamasengesho noneho nkajya mbabwira nti ariko mwasenga mwirinde gukoraho nimunasenga mwirinde gukoraho kubera ko ubigufa ryavuyeho ubu ngubu icyo mugomba kumenya ni risque uramutse ukozeho akaguru n'ubundi kavaho ubwo batangiye gusenga no batangira gusenga gake barembekereza banyuzaho ikiganza noneho umwuka w'Imana amanutse akaguru yarakazamuye akazamuye agashyira hejuru amare kugashyira hejuru ubundi arasenga njya kumva numva ibintu byose bibaye nkaho bitamurutse numva ubuzima butangiye kugaruka mu bundi noneho birangije narabyutse numva nshatse kujya mu bwiherero nshaka kujya mu bwiherero mbwira sheri wanjye ati ngaho mfasha tugende ubwo n'imbago nyine ndagenda mare kugenda arantunganya neza ntasima yari iriho gusima yari yaravuyeho noneho gusigaye ngenda nkurambuye neza ariko noneho nafashagaho bya bitambaro n'ubundi kugira ngo bitarekana noneho arangije aramfasha njye mu bwiherero mare kuva mu bwiherero ubwo ndasigaye ngarutse nagerageje noneho narahagaze none nkumva nta kintu na kimwe kikimbangamiye na kimwe amasengesho arakora noneho bigeze aho ndavuga nti reka niyumve ko ndikumva byagiye noneho ndicara
nicare ku ntebe mbona biremere ngicara bikemera ngahaguruka bikemera nkicara bikemera ndagira ndavuga nti kugira ngo ndebe ko byemeye reka bazana ibiryo bazana ibiryo mana we no kuvuga ngo ibiryo ntare muri bya byumweru bibiri neza neza igifu cyarafungutse mugiye ntashoboraga kumaririnda zirimwe mugiye mu gitondo ikopo ry'icyayi rye ryananiye nari ibiryo nwa mata ibintu byose mbona birashobotse ndarya ndahaga ndangije ndababwira nti aho bigeze ntabwo nkirwaye nese mpamagara umumotari ndamuga nti ngo nusubize mu rugo kubera ko ngiye ntabwo ndwaye icyo nari ndwaye ndakibonye ubwo no kuvuga ngo gahunda yari kurikiyeho ni gahunda y'amasengesho twarasenze rero turasenga turasenga nibwo Imana yambwaga ngo senga amasengesho y'iminsi ibiri imbago nyirandike hasi nayo ubwo no kuvuga ngo dusenze amasengesho y'iminsi ibiri noneho burya amasengesho ajya areba ibintu burya yaje kuzagira gute yaje kuzakura wa muntu noneho wabikoraga kubera ko Imana yarambwiye ngo noneho ikintu ngiye kukwerekana ikintu ngiye kukwereka umurozi wakuroze kandi noneho nawe ugomba kumubona mu nzu yawe yakugezeho numubona uzamubabarire icyakora kubwo iki kintu yakoze ngiye kumuhombya ngiye kugira gute ngiye kumuhombya noneho Imana ikimara kumbwira ngo agiye kuzaza kandi igiye kuzamuhombya numvise icyo kintu ibyo aribyo byose hari ukuntu bizagenda n'uburyo azazamo ngiye ntabwo nari nkuzi yaraje rero arangije avuga aza kunsura ntabwo nahise mumenye ahubwo namumenye nkurikije amagambo Imana yambwiye n'ibintu bizagera gute bizakurikiraho yaraje yari umuntu w'umumama araza arambwira ngo ntabwo nagusuye ntabwo nari naramenye amakuru yawe ariko mfite icyo nakumarira kubera ko nanjye nagukanda burya abadayimoni bafite imikorere yabo iyo unanije abadayimoni mu mikorere y'ibyo bari baboherejemo muri misiyo baboherejemo iyo usenze urabananiza iyo usenze Imana abadayimoni barabakoherejeho muri misiyo y'icyo bagombaga kukugiraho noneho iyo bananiwe ubwo ni ukuvuga ngo bohereza uwabatumye niyo system bakoresha ni ukuvuga ngo bafata wa wundi babwira wa wundi wabatumye bakamubwira ati genda twebwe yatunaniye genda ari wowe ugira gute genda ari umwishoborera genda ari umutwicira noneho rero yaje we nk'umuntu uza guhamura ibyo ari buze kumpamuraho aza gukanda kanda noneho nta muti yazanye nta kindi kintu yazanye yarambwiye ngo aje kunkanda noneho araza ku munsi wa mbere araza ku munsi wa kabiri ubwo ngubwo aje ku munsi wa gatatu ari yitse umwuka muremure arambwira ngo ubuse nubwo ndi kugukanda uwanjye we umugabo wanjye we kuryama ari kuryama ibi byakubayeho ntibirutwa n'ibya ntibirutwa n'ibiri kumubaho kumbe bya bintu byanjyaga bimbuza kuri usanzwe uzi ko aroga bo niki nari nsanzwe nyumva ariko nari ntarabona imbaraga zacyo gitarangeraho none harangije aragenda yamaze kugenda yamaze kumvaho yahise ajya gushaka yahise ajya kureba umupfumu wo kuza kugira gute wo kumuza wo kuza kuba yagira iki mbega muri make ya noneho yashatse izindi mbaraga zimusova baza zimbaraga ziza kumusova iwe mu rugo noneho bahamagaye umupfumu bamuhamagaye i Bugesera yabaciye amafaranga rero aribwo Imana yambwira ngo igiye kumuhombya kandi abantu bose babibona kugira ngo amuhamagare uwo mupfumu yamuciye amafaranga 400,000 wabibwiwe n'iki bo reka nkubwire ikintu cyatumye rero ukuntu byagenze uwo mupfumu amuciye amafaranga 400,000 ikintu cyakurikiyeho yagurishije umurima amara kugurisha umurima noneho bayahaye umupfumu basubiranamo n'abana baravuga ati muzajya mufata ibyakadutunze mubigurishe ngo mubigiye kubiha abapfumu ubwo induru yaravuze umva no mu kagari ikibazo cyagezemo kuko ni ukuvuga ngo abana batoye inkoni bakubita nyina noneho ibibazo biravuka wa mupfumu ikintu cyamukijije ni ikintu kimwe yarafite icyemezo cy'abavuzi ba gihanga
ariko kubera ko Imana yambwiye ngo nzabahombya ubwo ngubwo no kuvuga ngo ndavuga nta sawa urakoze ubwo no kuvuga ngo nyuma yaho ngaho nyuma yuko uwo mupfumaza nyuma yuko ayo mafaranga amaze kuyatanga ubuzima bwanjye bwakomeje kuba neza ari nacyo cyatumye Imana imbwira ngo igiye kurambika imbago hasi mu byumweru bitatu bare bampaye randevu kujya gukora teste kwa muganga ahubwo byashize ndi kugenda ntambago ntwaye nta n'inkoni ntwaye akaguru kanjye kari ku murongo Imana yivuzira nakora nta n'ikintu kikurya ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo yigeze asubirayo sinageze nsubira kwa muganga gukoresha teste ni ukuvuga ngo nagiye nanagiye nahagurutse nabanje kwitoza gato nkagenda nkagera hariya kuri hangari nkagenda nkagera harya ku muhanda nkigarura njye kumva numva igufa ryanjye ryasubiyemo neza burya muzareke guhora no ku Imana kuko kugeza ubu ndatekereza hashize kuva mu kwezi kwa karindwi kugeza ubu ngubu uwo musaza abikoze ntabwo yari yahaguruka mu nzu kuko n'uwo mupfumu yazanye batanze amafaranga nkuko Imana yambwiraga ngo izamuhombereza ubusa nta kintu yamufashije ubwo ni ukuvuga ngo bya bindi noneho yoherezaga ubu noneho niwe bigera gute ubu niwe bikirimo guharamba aho hantu noneho rero nkavuga nti aho hantu Imana yahankoreye igitangaza ariko hari ikindi gitangaza gikomeye ntashobora kuzibagirwa mu buzima bwanjye cyanansigiye ikimenyetso urareba iyi nkovi iri ahangaha iyi nkovu iri ahangaha iyo uyitegereje neza urayireba ahangaha ku itama iyi nkovu ifite amateka iyi nkovu twari tugiye kubyara umwana wa kabiri ubwo shere wanjye yavugaga ubwo yavaga mu mubiri kwa muganga nakubitaga hirya no hino ndi gushaka ukuntu ubuzima bushobora kugaruka nakoreshaga igare ariko noneho icyo gihe ubuzima buradukubita nyine muri bwa bukene budasanzwe n'ubundi ubwo ni ukuvuga ngo nagendaga mbega rwari urugamba runkomereye kubera ko mu kuba yaravuye mu mubiri muri ubwo buryo cyangwa se yarapfuye muri ubwo buryo akongera akabaho yahavuye yangiritse cyane ni ukuvuga ngo yahavuye amaraso yaramushizemo none mu buryo bwo kumwondora n'uburyo bwo kuba yari yarabazwe byasize igikomere kitoroshye cyangwa se giteye ubwoba ni ukuvuga ngo yaje yarananutse uburyo butegeze bubaho uburyo yari yarahindutse nk'umweru noneho nanjye namureba nkumva ubwoba buranyica kandi cyari gikomeye ubwo ni ukuvuga ngo iyo nabaga nagiye nagombaga gukoresha ibishoboka byose uburyo ngomba kugenda ariko nkamenya neza ngo niba nsize aryamiye urubavu rumwe ninge ndibuze kumuhindura muryamisha urundi rubavu kuko niba aryamye muri uru rubavu umwana agashaka ko nkirindi bere bivuga ngo nagombaga gukora igishoboka cyose nkagenda ariko uburyo mmenya ngo umwana araza guhindurirwa ibere ariko mbigizemo uruhare nyina muhindukisha noneho rero yabaye muri ubwo burembe bukabije noneho nanjye ndi gushakisha ukuntu namwondora utunyama bw'iki bwose noneho igihe nkimurwaje gutyo najyaga numva amajwi ambwira buri munsi iby'impanuka nisengera impanuka nkumva noneho bigeraho noneho ibyo gusengera impanuka kandi ndi kubona ikibazo noneho kiryamye aho ngaho nkabona noneho ibyanjye byo bimeze nk'aho byavuye ku murongo ariko burya byari bigihari satani atekereza nabi n'umugore noneho birangije nibwo tukirimo wa tumaze ndumva hari hashize nk'ukwezi kurengaho gakeya mbona atangiye nyine kuzanzamuka uburyo ashobora kubyuka uburyo ashobora kwihindukiza uburyo ashobora guterura umwana amushyira ku bibero ndavuga nti noneho reka tuzagere igihe cyo gusohora umwana noneho turabipanga dupanga kumusohora ariko kuwa gatandatu noneho njya ku kazi hari ahantu bari baruye amakara nagiye kurangura amakara nkayarangura
nyatwara ku igare nyajyana ku bitaro mu bushenge niho najyaga nyagurisha noneho nkiri muri urwo ngurwo naje kuzahura n'ikibazo kinkomereye ubwo najyaga ko natahaga nimugoroba nataha nimugoroba bakangonga motirangonga moti ngonze ngeze ku bitaro ngeze kwa muganga mana nawe n'ikigerageza cy'umuganga buriya satani ntabwo yaburinzi yacishamo kugira ngo akugore muganga ngakundode kandi hari hashkwambutse uburyo inyama nyine zimwe zagwaga izindi zikagwa hangaha bo muherezira ndamubwira nti ikarita ya mitiwere ndayifite mu rugo mitiwere narayishyuye ariko ikarita ntabwo nayigendanye noneho mfasha njyewe ingwate y'amafaranga ashoboka ndayisiga nushaka undode mu buryo bwa prive nk'umuntu udafite mitiwere niba ari ukundoda bya prive undode nta kibazo niba uri bwihanga uri bwemere ugafatiranga muntu yanjye wenda ngasiga n'amafaranga y'ingwate ejo nkazaza nzanye mitiwere nje kugombora ibyangombwa byose icyo uri bushake ndagikora arangije ntiyandade arapfuka gusa arambwira ngo ntabwo bikabije cyane mu gitondo nzaze kureba ibyangombwa nasize irangamuntu mare gusiga irangamuntu niba habaho ububabare bukabije bugora ni amaraso ava aturutse mu mutwe naraye mva amaraso ubwo ngubwo umugore ntiyegura nanjye ubwanjye noneho mbaye indembe ubwo tubaye indembe ebyiri ziryamye ku gitanda kimwe noneho njyewe kubera ko umutwe wari kuva amaraso cyane byageze mu gitondo umutwe wabaye nk'aho uri febre utakibasha kuba watekereza neza kureba neza bidashoboka noneho ku buryo hari ubwo naryamaga wajya kumva kuburinda tatse nkavuga ngo ngiye guhubuka ku buriri cyangwa se ku gitanda ibyo ngibyo Imana iragikora mbona ubwo buzima Imana ibumvanyemo umwana mbega bwakiye mu gitondo subira ku bitaro mpasanga undi muganga areba ibinini banyandikiye areba serivisi bankoreye arambwira ati serivisi ntabwo ariyo bagombaga kugukorera kuko iki gisebe kimeze nabi ariko none kubera ko nta kindi kintu naba nkigufashije kubera ko iki gikomere cyaraye tutaba tukidoze noneho ampereza ibindi ampindurira ubwoko bw'ibinini ibinini bya peni n'ibindi ubwo noneho biramfasha byo byatumye mvamo vuba numva mbega Imana nta kintu itankoreye numva ubuzima bwanjye mbega bwongeye guhagarara neza ubu Imana igenda itwubaka Imana rero igenda itwubaka tuza ku buryo tuza kuva muri bwa buzima tumaze muri 2015 niho Imana yatangiye noneho kugenda ivugana natwe ibyo kutwagura ibyo ku mbega muri make yagiye idukorera ibitangaza byinshi harimo no kubona ahantu ho guhinga imirima tubona imirima duhinga kandi mu buryo butatugoye tubona ikibanza cyo gutura muri abona kino kibanza ni ikibanza kigazuye usibye ko icyo tukindire mu kuboko kw'Imana ni inzira izacishamo kubera ko kuva COVID yaba cyangwa se COVID yagera mu gihugu ahantu hose nakoraga akazi kose kahise gahagarara ubu urabona ko nakoraga kuri hoteli ya Rubavu nahagemuraga inyama z'ihene ubwo by'amakabare babifunze ubwo biba birarangiye ubwo ubuzima mbega butubera ubushaririye cyane ku buryo kubaho nyine ni ukubaho kutuvuye mu murima nabwo urumva nyine ko ubuzima butaba bworoshye noneho rero ugasanga cyokora ikintu tukiringiye ni ukubako kw'Imana n'ikizakora kugira ngo hano hantu hubakwe kubera ko inzira zo kubaka zo mbega turi kuri zero inzira zo kubaka zo ni ukurindira Imana gusa kubera ko zo turi kuri zero urabona nk'inzu dutuyemo rwose nayo nagasha imeze nka chambrette mbega wagira ngo ni nk'ikiraro ariko turacyaharindirira Imana ariko ni ahantu heza kandi Imana izasoza isezerano bo Imana yabivuze yo ifite inzira izacishamo kubera ko buriya Yesu njya nkunda kuvuga rya jambo Yesu arimo asenga avuga ngo mana iki gikombe kindenze marayika we yamanutse ava mu ijuru batasezeranye na Yesu kandi amanura imbaraga zimushoboza urugamba niyo mpamvu rero nanjye mfite icyizere cy'uko nubwo
nta nzu iri hano ariko ndebesheje kwizera njye mbona inzu Imana yavuze kubera ko Imana yambwiye ko iburasirazuba yahubatse amazu iburengerazuba ndetse no hanze y'igihugu Imana yagiye ihubaka amazu kandi bitavuye kubwo nta kintu cyokora gusa turi mu murongo w'ijambo turi mu murongo w'uko Imana yavuganye natwe ubwo ikindi cyo ibyiringiro byo turacyabifite kandi turabikomeje murakoze cyane ubuhamya burebure burimo ibitangaza byinshi kandi bifasha abantu witeka bakora ibikomeye nuko Imana yarabikoze uzagumana iteka kugeza ubwo muzasezererwa hano ku isi kuko muri abantu bahuye mu buryo bw'amateka kandi Satani nubwo abarwanya Yesu ajya agaragara akabaneshereza byose birumvikana mu buhamya bwanyu reka twizere ko nibisigaye nibye nibisigaza na wagira icyo akora atari gukoze n'uri hejuru ya byose Imana ibahe umugisha reka usengere abantu isengesho ukumwuka warakuyobora bijyanye n'ubuhamya watanze usengere abantu data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye habwe icyubahiro kubera ko uri Imana ivuga bikaba kandi yategeka bigakomera data twese mwiza uwaguhungiyeho mwami Imana data twese ntabwo ajyabura ahahungira kubera ko data twese urashoboye mana mu bintu byose mana urigaragaza ibyo kurya mana urabifite inzira zawe zose mana zica mu bwenge bwawe kubera ko data twese no hejuru y'inyanja wagendesheje amaguru ari ibintu abantu babona bidashoboka ariko uwiteka mana data twese ibyo wagiye uvugana natwe byose warabikoze imbaraga zaduhigaga z'abakonikoni n'iz'abarozi mana data twese wazipfushije ubusa mu izina rya Yesu Kristo turiho kubw'umugambi wawe niyo mpamvu mana data twese dusengeye bose mwami bagiye gukurikirana iby'ubuhamya kugira ngo uwiteka mana data twese mwiza ugowe ufite ikibazo ufite intimba ufite agahinda nyagasani Imana data twese uzamwugurira irembo uzaturuke mu jisho rya hatareba kubera ko uwiteka mana data twese ibyo dukorera mwami hari n'ibyo ukora tugisinziriye nyagasani Imana data twese tukabona ubikoze neza Yesu wadukore ibitangaza byinshi twebwe ubwacu hari n'ibyo mwami Imana data twese tutarondora ngo tubimare nyagasani Imana ibyo wagiye ukorera nyagasani Imana data twese abasore n'abakobwa nyagasani Imana data twese mana data twese mu ngeri zitandukanye hari henshi wagiye data twese wiru ukura hamarozi nyagasani Imana none uyu munsi tukaba dufite amakwe haraho data twese mwiza wagiye wirukana imyuka mibi y'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo ariko mwami haracyari abandi nyagasani Imana bakiremerewe no gushaka inzira yaho nyagasani Imana data twese banyura kugira ngo bave mu kibazo data twese kibagoye ariko uwiteka mana bere ku inzira yawe ubahumura amaso barebe ku musaraba Kristo arabishobora byose kuko urupfu runesha data twese n'imbaraga zikuzimara zijegeza urakarama rero kuko uri kumwe natwe dusengeye bose mwami Imana data twese ndetse mwami dusaba kugira ngo mana data wera uhumura amaso ya buri mwumwe kugira ngo n'abatarakizwe ngo bamenye iby'iyi nzira uwiteka mana data twese ubereke ineza yawe kugira ngo data twese bave mu rupfu bajye mu bugingo buhoraho urakarama rero kuko uri kumwe natwe shyigikira mana data twese umugambi wawe mwiza kandi data twese natwe ukomeze udushyigikire kugira ngo uwiteka mana data twese tutazacogozwa nuko data twese tubuze uko tubigenza ahubwo umwami ukuboko kwawe mana data twese kuko iri isi yose nyagasani mana natwe kudukirisha kubw'imbabazi zawe urakarama kuko uri kumwe natwe ni kubwo izina rya Yesu byose tubisabye urakoze amen turabashimiye Imana ikomeze bagirire neza mwari muri kuri VisionTV.